ikintu ugomba kwibanaho amaturo agomba kuboneka kuko umuntu w'Imana cyangwa intumwa y'Imana badatuye se urumva none se muri Imana akorwa zira ntebe tuba twicara ariko ibaze ngiye kubwiriza ntawe nta mwuka kandi ugomba kuvuga ngo haleluya kavuga mu ijwi ugomba gukanga shitani akiruga wakanga shitani tutari niyo mpamvu rero tuba tugomba kugira iki ushaka buryo ki nayo maturo ago none se musaza mva nyine mubwire so mu bindi cyagiye byagenze bite mane yivuze ura mu bindi kiragiye agahinda karanyico buri ariko nkubwire mwebwe mukira abasiribateri muraryoshye kuko nari namaje gutwika hahi bigenda bite se none umugore yaraje barankurubanye ngo ba arakujwe gaze ntagwaye ko yantwaye mu maboko akubita ntabwo byinshi arya abagore bamara guhaga amafiriti turatwagasigiye none uri inganzwa none ari barakubise cyaka kamara aho ngaho nawe urandashe arya abagore bahaga amavuta turatwabasigiye n'ubuto n'amafiriti banye kuyimenamo bakibuka ko tuba bafite abagabo bagiye ngo bagiye mu bandi bagore yewe urumva akaza gahiga uriya mugore ameze nka gasuku ni gasuku yaho ngaho agenda nyihumuriza wamuntije se barakunaniye muntize ngiye nkwereka nkubwire bro inkongoro ya dede inywebwaho na dede wenyine uramutse nkufashe urumva ni hano mu mazu akintu risaba none se ngiye barakubwira ngo ubundi ngiye urumva ni ivugurura nazanye inanga urumva icyo bita ivugurura byane hose mba nesitaye ibintu byose ni wane wayine urumva Wumve ndanakwemera ariko cyanya cyane ku kintu kijyanye n'umubiri ndashaka ko dutegura namba agashya namba uno rese abavandimwe dusenganara ariko rero kamubwire ibintu byo kuvanga ijambo ry'Imana abagenda mwe yambaye rinete ku ryinyo ndi kuzuru ibintu ngo bakristo bavandimwe mukomere cyane ariko basoneza abasore rero ni ikirangantego umuvandimwe bagiye kumera cyane twarakomeje turanakomeretse urambya ngo nkomere cy'amani ko se n'ubu ngubu se biracyari kwa kundi ko duherukana ubwashize no kurwana n'umugore nikandira mwiza sido reba karuvati uyu mugabo asezerana karuvati yambera yibuka isirashaje kabisa isirashaje iko sabo nawe nziko waririmbaga abantu bagafashwa umwuka wera kamanuka nora ugiye kumanura umwuka wirabura nako wirabura uturuka hasi ugiye kujuzamura umwuka wirabura aho kumanura uwera wabanyweye icyo ubonye reka mubwire cyangwa ko gusengera rwose zirimo bikamusanza wisengera shanda bona nawe udahagaze ukwiye guhaguruka ukwiye guhaguruka kuko ndabona wicaye mu byaha urimo kubyivugurwa wowe akarushaka kukwereka pastor reba sabo yinigishije karuvati yasezeranye yambaye iri kuvanga ubwo ramunaniye uyu nguyu nawe mukandara ndere ne mwiza aho nere tuzagaruza ariko reka mbabwire babyita impuza gutegura uza sindiri yako kirima John urumva gutegura basarika twateguye ibintu murimo kindi cyango ubundi nuko nibagiwe bibiliya nuko nibagiwe bibiliya ubundi rwose ako nta bibiliya ufite sha niko asigaye inyuma ariko buriya naza na bibiliya ndagusomera umurongo urumva ndagusomera umurongo kandi waguha ku mutima usange koko warasubiye ndabwiriza ibirenge n'amaguru n'umubiri wawe wose bigere no mu musokoro uko byagenda kose ijambo ry'Imana rigomba kujyamo urumva mukwiye gusengerwa uzi ko ari mwebwe mutuma abapasiteri bahora mu nsengero buriya mwihanye ibyaha byanyu mugakizwa Yesu yahita anagaruka ni ukuri kw'Imana ariko ubu ngubu uko musubira inyuma wa mwuka wera mwamanuraga urumva none waturuka ikuzimu wa wundi wa shitani uw'Imana ugahita wigumira mu birere reka mbabwire kandi twaramukubise byihuse reka mbabwire rero ahubwo murimo murabafasha kurwanya ndakumva rwose mubandi reka nivugane n'umugenzi wanjye mwumve ibyo tugiye kuvuga wasanga mugiye kugira igitekerezo cyiza cyo kwihana mukareka mwatwimye ijambo mwadusanze mukava mu mbata za shitani ni ibikingi byacu mucigate muduhije ibi murimo n'umwanda kuko murebye gato wa mugabo umwe mwizeraga wa mugabo mwizeraga ko yarakomeye ashobora kuba kwiturisha mugahita bakoropa mugahita mujya hasi
Ako siganywa niyo yajya bwenge ahari. Bwarayobye kuri rwose pe. Bwarayobye sa hari inzira bwayobeyemo Reba umugabo wambaraga karuvati akanigiriza akarusha ikigori kwambara. No sigaye wambara nk'ikijumba. Cyangwa cyo kwikubisha se wowe. Rwose ibintu birimo. Wawe kumugora abana atabamarishije ibijumba bibanigiye. Nta muntu ukorera Imana ujya yishwa n'inzara. Munega amatwi Imana mumve mbabwire. Oya turabatumiye urumva zongo wa ahubwo kuwa gatanu turabakeneye. Baduhaye ijambo ariko. Oya. Muraduha ijambo cyane ntabwo mugiye. Ngo ufite ibindi byo kuvugisha. Ubaka kanya. Yesu niwe waduhaye ijambo. Urumva ubutwe nta jambo dufite. Oya mu nzu y'Imana. Dore bya bintu byoretse. Bareke tuzabasanga undi munsi wagwe kwa gatatu. Sabo. Ibyo bintu murimo mukwiye gusubiza ubwonko inyuma. Uko numva bwararenze igihe. Mugende barabariza ariko kuwa gatanu. Kuwa gatanu tuzahura. Ubundi baravuga ngo no nzongera. Umva ji. Barabavuna mu tuba pasiteri n'abarimu urumva. Bira ni byandi bigenda bijya mu bana bacu bikagenda binywera inzoga munsi y'ibitanda urumva. Urakirya gusanga abaguhangi kuzanyibare. Usanga munsi y'igitanda. Urabizi nako nari nibagiwe akantu kamwe. Baca umugani mu Kinyarwanda ngo umwana utabwirwa yishe inyoni itaribwa. Ikora muzi inyoni itaribwa. Ubundi baravuga ngo umugani noneho. Baravuga ngo utanywa inzoga nta nubwo azarikandagiramo. Ntabwo muzi ko vino ari umukobanya. Pasiteri. Nanjye niyogiye kubabwira. Umwuka muri gukoresha Ushaka ejo hazaza basore. Ahategura ubu ngubu. Ntaho dushaka twebwe. Uri ikiwerewe igendere. Biro twigendere. Muzapfe mucyo. Yewe. Baji. Bira ni bya bintu ushaka kugenda ugasura iwabo ugasanga munsi y'ibitanda hariyo Nitkurwaganduye u Rwanda umwuga wanjye nuko Rwanda nubwo nagurisha ihene ya bosi akaba azamfata ejo bundi ariko nyuma y'amezi 6 zizaba zabyaye izindi ntaca azankura hese kazasanga zaragwira. Uraho Madamu Sabo. Uraho Mama Pasiteri. Murakomeye cyane. Uraho. Yesu ashimwe. Ayembaza. Murakomeye. Turakomeye ariko mutwara araho se? Yewe araho ariko ibibazo we. Bimeze biteze. Uzi urwo nagushije ubu? Umugabo mbanye Imana Nyagasani. Ntabwo nakavuze ngo nikigerageza n'umugabo wanjye ariko ibigeragezo byanziye mu rugo. Yesu wenda babaye cyane. Umugabo wanjye yaraguye, umugabo wanjye sigaye ari umusinzi. Noneho ngo yabaye ngo nimba ari gatipurari. Yesu mwana w'Imana nuko byagenze. Ngo nimba ari gasatatapurari. Ibintu asigaye ikora ngo ni musitapurari. Ubusinzi nanjye byaranshobeye. Ihangana ariko. Icyambere rero, icyambere ngomba kukubwira. Sibyo? Urabyemera? Ikintu cyambere ni ukwizera Imana kandi ugasenga. Gusenga ariko ikintu cyambere kivanaho ibintu byose bikavaho mu izina rya Yesu. Izera Imana. Uba amavuta pasiteri yadusize kuko yapfuye iki ko. Yesu niwe mwungeri kandi niwe ushobora byose. Uramwizera? Umva nuko unsengera mukaza mu rugo mukansengera. Turagusengera rwose Imana ikurinde kandi. Ikurinde. Naho birakomeye we abana yabakuye mu ishuri ngo n'ubundi nta myaka 100 ngo bazamara. Ntago bakiga asiga yirwa bahingisha. Birababaje mana ntago twari tubizi. Kuri muze mutugira inama rwose mudufashe. Muzaze mu rusengero. Tuzaza kubasura mu rugo kandi umwe wihangana. Icyambere no gusenga. Yego. Usuhuze n'abana. Ndabasuhuza. Ngaho urabeho. Yego murakoze. Imana ikurinde. Namwe. Bataki bereze icupa ryanjye. Umusaka gwinzoga atabaje kunywa. Aya bahita amarira y'inane. Amarira y'inane yaje. Kara bira biryo we, bira biryo we. Yazugana Biryo we. Nagufashe icupa wenda biziro we yaminiye mu bana. We yaminiye.
mbega ibiryo jamara birabiryo Yesu we azagufasha icupa niba ubasha bino biryo ubwuzu baruhaze mana we azagufasha icupa niba ujya ubasha bino biryo suza umusaza uraho mwana mwiza kuzwe saza gende nose ubundi rusinde mu nzira imwe amakuru atase nisubiraho ibyo ntabwo bituma cyangwa uzagendera inzira imwe ariko Sabo ndakumva Simon yakuvuna reka tuganire nk'abantu b'abagabo ubundi dusanzwe turi abagabo ugenda ureba utwana nka turiya dutoya turyoshye gute oye ntabwo ari byo n'izina ry'Imana ntabwo ari byo ni izina ry'Imana gusaza oya wirira ndabizi urizwa n'ubusa nk'abana sibyo bimwe navuze uko urarira sibyo ushaka kuvuga icyaha hagati aho ngaho ufite umukobwa bangana ntabwo ari byo ntabwo bivuze ko urumva ntabwo njye ndashaka guhinduza wa mugani ngo nari umugabo ntihabwa intebe ndashaka guhorana intebe wagiye mu gacinyiro ukayikoresha none ko ndi kubikora ukabisakuriza umwana uramwana n'umwuzukuru wawe ntabwo ari uwawe uriya mukobwa ni umukobwa reka dutahe sibyo ntabwo nyura twasangiye nutajya ku ruhande rwanjye ntabwo turi yawe yari ukuri kw'Imana musaza oya Sabo murakomeye turakomana mbese ashimye ahimbazwe turashima Imana mwari muri aho turashima pe nuko mbese neza ariko turaho ni ukuri pe rwose nta kibazo mwe muri aho turaho nabyo ibibazo byacu nyine byagenze bite bimwe sinakuganirijeho ko byagenze rwose ni ukugumya kumfasha gusenga naho ibibazo biracyari ibibazo pe none se yaba hari icyahindutse ku byo nakubwiye nta kigeze gihinduka kuko aracyari umusinzi ibintu byose uko uzi nabikubwiye niko kimeze ese ko nakubwiye ngo muzaze mu rusengero muze musenga Imana yarabyanze yaravuze ko nta gihe azongera guta ese ubwo ni ukubera iki hagati aho igihe yataye kirahagije ntabwo azongera guta igihe Yesu umwana w'Imana ubuse turakora ikintu uko ariko ikintu cya mbere nkubwije ukuri urumva ku cyumweru uzaza mu materaniro uza usenga Imana Imana izagira ikikubwira kandi Imana byubwira byose bizashira ni ukuri namwe mureka mujye muza munadusengera cyangwa muzaze munadufashe nawe tuganirize turebe wenda ko hari impinduka yaza akagira icyo yiyumvamo agahinduka nkubwiza ukuri rero Yesu arahindura ni umugabo w'ukuri kandi ukora byose ntiwizere Imana urizeye wowe nizeye Imana rwose wizeye ko izabikora ndabyizeye kuko nta kidakora niba ubyizeye byose birashoboka ku cyumweru uzaze ku rusengero ubundi abakozi b'Imana babonekaho ibiganza bamusengere kandi azakira mu izina rya Yesu birambika kuri njye cyangwa ni kuri papa Sabo ariko burya kuko ntabwo ashobora kuzaza mu rusengero ntabwo abyemera niba umwizereye wowe kumva ko byashoboka nawe birashoboka ariko uzamuzane nawe bamurambikaho ibiganza wowe urabyizeye ko bizakunda njye ndabyizeye amena kuko nzi neza ibyo yakoze ni byinshi ni byiza rero niba wizeye ko Imana ikiza ahubwo ni umukozi w'Imana n'ugenda utansengeye pe ntagusengeye nta kuri nsengera rwose Imana igira ibyo ihindura muri uru rugo ihindura amateka n'umwana wawe nta kibazo akira akarago tugusengere ni mu nsengero pe turagusengera mu izina rya Yesu Mana nziza Mana ikomeye kandi ifite ubutware n'ubushobozi twongeye kugushima no kuguhimbaza nyakubahwa kubw'uyu mujakazi wawe wongeye kukwizera no kugira ngo mukorere imirimo mu rugo rwe nyakubahwa urabona ko umugabo we nyakubahwa urabona ko byanze ariko kubw'izina ryawe n'ubutware n'ubushobozi tuzi kuri Imana ifite imbaraga tuzi kuri Imana ifite ubutware n'ubushobozi Mana
mana yera turengera amina yesu kugira ngo uhindure umugabo we nyakubahwa n'ukuri mu rugo rwongera kubishimwe yongera kumunezero mana twongera kugushima no kuguhimbaza amina yesu turagushima haleluya amina yesu urakoze kubyumvise urakoze kuri umukozi w'umuhanga byose urabishoboye twizeye kubikoze mu izina ryawe urakoze amena urakoze mukozi w'Imana ndumva no umutima nanjye kuzanamo ihumure nukuri urakoze Imana iguha umugisha humura kandi urakomeye Imana iri kumwe nawe urumva komera kandi ushikame urwana urugamba Yesu ari kumwe nawe yego iki kintu nakufuriza nukuri urakoze ntacyo utiriwe unagira ku cyumweru nzaza tugende ariko buriya muri Imana izabikora kandi burya irashoboye nta na kimwe idashoboye burya Imana yacu si wa muvandimwe Sabo dusenganara kunura muvandi ngo ninde dusengana urinde ikiganza iki se ni igiki kandi uri kunywa noneho ko mbona yambaye nka data ntago uzi ko vino ari umukobanyi muvandi ni pasiteri ura pasiteri nyakubahwa n'umuheto reka ibyo bintu ntago ari iby'abantu b'abakristo rwose zihorere rubundi ruva reka nkubwire ruva twebwe ruva ubundi tuturutse razagera basani ngo uvuye sha nkwiye kugusengera ibikurimo bikakuvamo kuko ndabona narasenze gakeya hari utuntu twagiye dusigara inyuma uzajye kutuzana aho ngaho twasigaye ibyo rago dore urabona uba amavi yenda gukoboka nk'aho ihene kubera kugusengera kubera ibyaha byawe akazabaye inama ahubwo akira ngo nsomye aba data we mu izina rya Yesu rwose reka nkubwire muvandi ibintu wari ukwiye kubireka Yesu uvuga uramuzi Yesu ubu nawe akanya ari hano kuba uhagaze niwe mpagaze ku giti cyanjye ntabwo mpagaze ku giti cya Yesu ubu ngubu igiti uhagazeho ni Yesu wakiremye maze uri kwibagirwa ko ari we uguhagarikije sha zakagerara agacumba kitagawe baba we ntabwo uzi ko Yesu ari uguhagarikije kuri ubu ngubu barakubeshye Yesu mpagaze ku giti cyanjye ntabwo mpagaze ku giti cya Yesu uzi ko kuba uri muzima